Ni match ya mbere ngewe nyinye kuko yabanje ntago narikinye bitewe n'utuntu kwa turimo ariko iyi niyo derby nyinye kuko nubundi ngewe na Kigali barabizi ko nkunda gukorana nabo cyane kandi iyi match ari tsonere byinshi hagati ya Rayon Sports na Kigali kumvaga dushaka 3-1 wacu kumvaga ko nta kipe zaducika umusifuzi yaje aradusifurira ubundi match yacu yapfuye kuri umusifuzi yadukashije cyane akatwima makosa yabaye urabona ko bankubise nkava mu kibuga nakosa n'imwe yatsifuriye kandi bakankubita bireba no ku ruhande bireba kaga gusifura mbere na mbere ndasaba imbabazi hagati y'abakinnyi n'ubuyobozi bwa equipe aya yari amahirwe menshi cyane yo gutsinda iyo mpasi twari gutsinda ariko bitewe n'ukuntu numvaga mfite inyota yo gutsinda cyane kandi bitewe n'uko hari crise nyinshi nari ndimo cyane Rayon Sports yamfashije kugira ngo nzivemo nicyo cyatumye burya nguma na boro cyane nshaka kugira ngo nshimishe abafana bacu n'uko byanze kaboyi ryavuye igicumbi nagezeho nyine meze nk'abahungu maze ubundi abakinnyi mbana nabo kayavuga ni kaboyi nk'uko n'abandi babita banuza bambape n'ibiki byose ndikorana gucyo ndi mutonyi ndabyakira ngewe nkakomeza football yanjye kuko ibinci ndege ni byinshi nabyo bamugaye nyine ndabyakira nkuko bamwe mu kibuga babarangwa ati ufite amabyatura yamena nkabyumva nkabyihorera ngewe mfite amasezerano y'imyaka ibiri eh nuko nabaga igicumbi nyine bananiza bakashaka kundekura nkabwira ati tugende twumvikane ikipe bandikure nge mu kipe ingaragaza nyine iyo nasionali kuko nubundi najya muri nasionali bakabyanga ati nibagende bavugane nabo bakabaca amafaranga menshi ariko baricaye baraganira barabyoroshye ya ngiye nagize ngo nuko ndanyinira mu ntara nimboneka nyine nimboneka mu makipe ya Kigali kugira ngo bandebe nimba nshoboye cyane ashoboye nkavuga ati wenda rwamagara amakipe akomeye y'i Kigali nkavuga ati nanjye kandi mu makipe akomeye y'i Kigali n'undi mwana azahamagarwa gukina Rayon Sports bivuze byinshi cyane mba numva nishimye ndirekuye n'ikipe nkunda n'ababyeyi banjye barayikunda ubu ngubu ngiye kuzatanga imbaraga zanjye zose kugira ngo dutware ibikombe kuva ngewe nayikunze kuvana nyitangira gufana football kuko nabaga iwacu nyine mu rugo bayikunda nanjye ndayikunda nzamuka gutyo nyina football nyikunda football nahereye muri centre mfite centre naturutsemo natangiye mfite imyaka 12 iwacu Nyagatare ndakora aza kuba selection ikipe y'inyemera irazikora selection iwacu nibwo yabonye ko nshoboye iranzana inshira muri tayiga yabo mu cyakabiri naho ndakora covid nibwo yaje turataha ivuyemo ngarutse nyine babona ko nagize imbaraga nakuze baravuga ati nagukiriho mu cyakabiri bahita banzamura mu cyambere gutyo